Namaze kumenya ni icyo kimwe uwankunze aruta ankunda kuruta uko njyewe shobora kuzikunda. Icyo ni ikintu gikomeye iyo ugitahuye. Urukundo rwe ruruta no kubigereranya nyine nacyo ni ikindi kibazo, murabizi kugereranya burya hari aho ibigereranyo bidakwiye gukora. In fact hari aho ibigereranyo bishobora guhita byica igitekerezo cyose muri rusange kubera uko kugereranya ugasanga ubwako ni ikibazo kubera ko muri iyo context nta kigereranyo cyari gikwiye kuzamo. Urebye nuko ngoko bimeze ibigereranywa rero urwa dukunda urwo yadukunze inandaro zo kubaho inandaro z'ubuzima inandaro urufatiro rw'ibindi byose twatekereza cyangwa twakwibwira. N'umugisha rero kuri uyu munsi kuba dushobora kongera gutera intambwe iyo ari yo yose twinjiza mu kwimenya, mu kumenya data, mu kumenya ubwiru, mu guhishurirwa, mu kubaho nyako. Igihe tubyize, igihe tubisobanukiwe, nibwo buzima, kuko kuba ibintu biriho ariko ntibimenywe bihwanye nanone n'uko bitariho, kuko umugambi wo kubishyiraho wari ukugira ngo bimenywe, ariko niba bitamenywe ni nk'aho umugambi utaragerwaho. Ariko intego y'Imana si Imana ubwayo, intego y'Imana ni urukundo rwayo nakiri cyo rwayiteye rero guhitamo abantu, guhitamo umuntu kugira ngo aze basangire. So nureba si yo yonyine Imana yahozeho nta kibazo ifite, hanyuma ahubwo intego yayo ihinduka umuntu urukundo yamukunze rutagira uko rugerera. Aho rero ni naho havubuka isoko y'ibyishimo, kuko rwose hari isoko y'ibyishimo bituruka mu Mana, ibyo dukwiye gusobanukirwa neza. Mu gitabo muhanuzi Habakuki igice cya gatatu hari ibintu atwigisha nekereza. In fact ni mu gice cye cya nyuma, igitabo cya Habakuki kigira ibice bitatu, nicyo gice nyine cya nyuma umuhanuzi yaraje arahanura. Ariko muri ibyo yahanuye now mbere yuko aza ku mwanzuro w'ibyo atubwira ku mirongo yo hepfo usoza, alright, mirongo isa n'isoza, reka mpere nko ku murongo wa okay, ni sengesho rya Habakuki. Habakuki abavuga ibintu bikomeye nyine muri iryo sengesho rye. In fact uhereye nyine ku murongo wa mbere batangira batubwira ngo gusenga ku muntu za Habakuki, you know, kwaririmbishwaga n'ijwi rya Shigionoti. Uwiteka we, numvise inkuru zawe zintera ubwoba. Uwiteka we, hembura umurimo wawe hagati yo muri iyi myaka, ujye
umenyesha mu burakari wibuke kubabarira ani mu bihe bitari bihe byoroheye abisirayeli. So urabizi uko batekerezaga Imana n'abantu uko batekerezaga Imana bitewe n'ibihe barimo, bahereye bakajya bibuka kikomeye umvaga yarabarakariye kubera amabwiriza bari barahawe ajyanye n'isezerano bari barimo. Sarasenga akurikije isezerano bari barimo. So wamuveba nibwo buryo yabibonaga, ariko dukwiye kumenya ko guhishurirwa kuzigenda kuzamuka ibi ntago bibona mu magambo ya Yesu, ariko turabibona mu muhanuzi uri gusenga muri iki gihe bitewe n'igihe uko cyari kimeze. Byize muri context nta kibazo ugira. Imana yaje iturutse Temani, Itemani ni yera iturutse ku musozi Parani, hanyuma Sela ubwiza bwayo bwakwiriye ijuru kandi si yuzuye gusingizwa kwayo ngo yerekanaga nyine gukomera kw'Imana. Buriya niyo bavuga gutera ubwoba kw'Imana yumvaga ari ikintu nyine agaragaza uburyo Imana ari igihangange kandi ikomeye. So kurabagirana kwayo kwari kumeze nk'umucyo, imyambi y'umucyo yavaga mu kuboko kwayo. So Habakuki yagiye kubona ngo abona kwera kwayo kwari kumeze nk'umucyo, so umucyo mwinshi ngo kandi imyambi y'umucyo yavaga mu kuboko kwayo. So yabonaga mu kuboko kw'Imana ari kuvamo imyambi kandi ngo iyo myambi yari imyambi y'umucyo. Alright, mu kuboko kwayo ngo niho ububasha bwayo bwari bubitswe. Aya, icyorezo cyanyuraga imbere yayo n'amakara yaka kava ku birenge byayo. Kari kubwisha vision yerekwa yabonye, irahagarara igera urugero rw'isi itegereza, itataniriza amahanga, itataniriza amahanga hirya no hino, imisozi ihora ho irasandara, udusozi tudashira turika turika, imigezereze yayo ihoraho ihoraho iteka ryose. Nabonye amahema ya Kushani afite umubabaro, inyegamo zo mu gihugu cy'Imidiyani zahinze umushyitsi. Mbese imigezi niyo Uwiteka yarakari, cyangwa se uburakari bwawe bwari ku migezi, cyangwa umujinya wawe ku nyanja kugira ngo ugendere ku mafarashi yawe no ku magare y'agakiza kawe. Umwito wawe warawujishuye rwose, imyambi y'ijambo ryawe niyo muvumo wavumishije imiryango. Sela, wasataguje isi migezi. Nawe reba ngo imisozi yarakubonye ihinda umushyitsi, amasumo y'amazi arahita, imihengeri humvikanisha ijwi ryawo, hategera amaboko yawo hejuru. Imihengeri, izuba n'ukwezi bihagarara ku kibanza cyabyo. Kubw'umucyo imyambi yawe yagendanaga, no kubwo kwaka kw'icumu ryawe irabagirana. Ngo watambagiye igihugu ufite umujinya mwinshi, uhondaguza amahanga uburakari. So izi zose ni imvugo z'umuhanuzi yashobora gukoresha ari kwerekana nyine ububasha bw'Imana, you know, kwa kundi umuntu ngo agire uburakari bwinshi, then ari kwexprima akurikije impinduka n'ibitangaza nyine byabaye. Wazanye no gukiza ubwoko bwawe, kandi no gukiza uwawe wasize. Wakomerekeje umutwe w'inzu y'inzoka y'ibibi, ukuraho urufatiro ugeza mu gihumbi cyawo. Murongo wa 14 ngo watikuye umugaba w'ingabo ze n'amacumu ye ubwe, baje kuntatanya bameze nka serwakira. Byasaga nk'aho banezezwa no kumaraho abakene rwihishwa. Inyanja wayikandagije amafarashi yawe mu kigogo cy'amazi menshi. Narabyumvise, umubiri wanjye uhinda umushyitsi. So Habakuki mu kwandika
mu kuvuga ibyo yabonye byose uko yabidescribe nzuko yabisobanuye ara akatubwira ati ibyo bintu byose maze kubyumva umubiri wanjye wahindutse umushyitsi iminwa yanjye isusumirishwa n'iryo jwi ikimungu cyinjira mu magufa yanjye hari cyambaye mu yandi magambo mpindira umushyitsi aho ndi kuko nkwiriye gutegereza umunsi w'amakuba mwitondeye igihe uzagera ku bwoko uzaduteza ibitero nawe muri ibyo byose uko ari kubivuga arangiza avuga ngo naho mutini utatoha ngo n'inzabibu ntizere imbuto bagahingira ubusa imyerari n'imirima ntiyera imyaka n'intama zigashira mu rugo n'amashyo akabura mu biraro so yafashe the worst scenario you know yafashe ibintu bibi bishoboka bavuga ngo naho mutini utatoha n'inzabibu ntizere imbuto ngo reba byagenze gutyo ngo bagahingira ubusa imyerayo n'imirimita yera imyaka n'intama zigashira mu rugo n'amashyo akabura mu biraro naw ndagira ngo utekereze icyo umuhana ibi byose ari kuvuga aravuga ati ntureba ibyo bintu byose bibaye ntago byamindura kubera iki ngo ntakabuza ko nishima n'uwiteka nishima n'uwiteka rejoicing in the Lord nzishimira mu Uwiteka nzishimira mu Uwiteka nkanezererwa mu mana y'agakiza kanjye aho yabizanye neza nkanezererwa mu mana y'agakiza kanjye now notice ibi ni ibintu urumva ushobora kuririmba iyo ndirimbo utarafashe umwanya ushaka kubisoma gutyo ntubitindeho usobanura ute uburyo ibintu byose ahubwo bitera ibyishimo mu bantu imyaka yeze amatungo ahari ubutunzi buhari n'amashyo umutini watoshye ibintu byose bimeze neza ibi byose niwe bari kuvuga ni ibigaragara external factors ni bifatika bigaragara bituzengurutse biba bigaragara aravuga ngo ntakabuza ko nishimira Uwiteka ofet ibyo byakambujije kwishimira Uwiteka nge ndi kuvuga ko nta kizambuza kwishimira Uwiteka ibyo bintu siyo mpamvu ituma ntishimira Uwiteka ngo nkanezererwa mu mana y'agakiza kanjye imana y'agakiza kanjye ikizanezeza ni ko ndi mu Uwiteka ngo kandi nako gakiza gaturuka ku mana niko kanezeza ibinezeza se bituruka ariko urumva iyi situation bareba ubuzima bw'abantu iyo hagize kimwe gusa kimwe gitoya kitabaye uko babitekereza kandi nabwo babyumva mu buryo runaka buciriritse birahagije kubahungabanya no gukuraho ibyishimo n'umunezero wabo ndetse bigakuraho impamvu zo kumva nimwiteka ntacyo avuze nta n'icyo amaze ibi ni ibitangaza ntakabuza ko nishimira Uwiteka impamvu nuko bagize ibyo bintu isoko y'ibyishimo byabo ibi nibyo dukwiye kumenya ntukagira ibintu bigaragara isoko y'ibyishimo byawe ntabwo ibyishimo byawe biraho biri mu Uwiteka uri muri wowe biri imbere muri wowe nkanezerwa mu mana y'agakiza kanjye nsaba kukerwe ngo icyo ndi kubabwira ibizanezeza soko ibyo bintu byabaye ngo noneho ngo nshime imana kwa mashya atabonetse imye ngo nshime imana ushimwe ko tuteje joya oya iyo rwose si byari kuvuga rwose ngo ngewe kimwe kinshimisha gihoraho n'agakiza nkura mu mana you see iyo umuntu ashoboye kubona ibyo bintu abazamutse nokura abazamutse shalom shalom icyo